الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. shimweni kuzoni bya Allah subhanahu wa ta'ala, amahoro n'umugisha bisakare koherejwe kubisari impuhwe kuri bose, intumwa yacu n'umucunguzi wacu Muhammad mwene Abdullah, nayo mahoro asakare ku bantu be n'abasanyanyendo be n'abakurikirana azakomeza kubakurikira mu kujya neza kugera ku munsi w'imperuka. Mu biganiro byashize twaganiriye ku cyaha gihambaye kurusha ibindi byose. Icyo si ikindi ni uguharira Imana, ni ukudaharira Imana amasengesho yayo ukayibangikanya n'ikiremwe icyo ari cyo cyose cyangwa se n'ikintu icyo ari cyo cyose mu masengesho yayo, aribyo twise shirk. Ibangikanya ni icyaha gikomeye cyane, kandi ni icyaha wenda hari uwakumva abantu bagisubiramo ku bwinshi akibaza ati kuki iki cyaha kigaruka ku bwinshi, kuki ari cyo kigishwa ku bwinshi? Yego, nicyo kigomba kwigishwa ku bwinshi kubera ko ari cyo gikomeye Imana yatubujije, nacyo gikomeye intumwa y'Imana yatubujije, nacyo gikomeye abamenyi b'idini ahariho hose babuza abantu. Nta ntumwa n'imwe uretse ko abujije abantu bayo kubangikanya Imana subhanahu wa ta'ala. Ikibabaje rero kubera ko imiterere n'uburyo Imana yaturemyemo, abantu bifuza gusubiza ibibazo by'ubuzima bwabo mu buryo bwihuse, nibyo bitwara bamwe na bamwe ugasanga biguye mu ibangikanya mu buryo runaka. Yewe hari n'ushobora kubangikanya kubwira ngo reka ngerageze ndangize iki kibazo nzicuza, ukagira ngo afite isezerano n'Imana ry'uko uko kwicuza azakugeraho. Kushobora kubangikanya Imana ubyita ko ari umukino, mu isegonda imwe, muri iyo segonda imwe ukaburagiye. Icyaha cyo kubangikanya ntabwo gikinishwa, ni icyaha abantu bagomba kugendera kuri. Abantu rero mu rwego rwo gusubiza ibibazo byabo, kubera ko abantu baremetse mu gushaka ibashimishije, abantu barashaka imitungo, abantu barashaka imyanya y'ibyubahiro, abantu barashaka imbyaro, abantu barashaka ibi n'ibi, yewe n'inshuti. Hari n'udatinya kubangikanya Imana ngo kugira ngo nakazamubera inshuti. Yewe ni naho bamwe cyane cyane nko kubashakanye usanga nk'abagore bakoresha uburyo bw'inzaratsi rimwe na rimwe, kabone nubwo zazamo kubangikanya Imana ngo kugira ngo umugabo we amutsimbarareho. Icyo kikaba kibaye impamvu yo gutuma umuntu we wakwishyira mu kaga gakomeye. Ni ukuvuga gushaka ibyiza abantu bashakira imitima yabo ni kimwe mu bintu bituma bashaka kwishora mu ntuza mu mwibangikanya Imana. Ugasanga umuntu kubera ko ashaka amafaranga, icyo ari cyo cyose yagikora kugira ngo ayo mafaranga yabone. Umuntu ngo kubera ko yashatse akamara imyaka 15 atarabyara, niba ari umugore niba ari umugabo, yitwa ko yasenze Imana ngo iyo myaka yose ngo akabona igisubizo kiratinze, akumva noneho ko igisubizo kiri bubanguke namara kwitabaza shaytani, akitabaza abambari bayo, akitabaza abakozi bayo, agakora ibyo Imana yaziririje ko ariho ari bubone umwana. Ibi bintu ni akaga gakomeye cyane. Hariho n'abandi babangikanya Imana kugira ngo bave mu byo barimo gutinya. Bishobora kuba ari uburwayi, bishobora kuba ari ibibazo wenda mu kazi runaka, bishobora kuba icyo ari cyo cyose. Akarwara yabona arangije imyaka 5 adakira, tava kwa muganga, akumva ko uburyo yakoresha kugira ngo akire ubwo burwayi ariko yasaba ikindi kitari Imana kugira ngo kimufashe. Ibyo rero nibyo bangikanya, naho ibangikanya rihera. Buri muntu rifite aho rimufatira. Abashaka abana ribafatira mu gushaka abana, abashaka amafaranga rikabafatira mu gushaka amafaranga, abashaka ibyubahiro n'imyanya ibangikanya rikabafatira, n'amashitani akabafatira muri uko gushaka imyanya. Abarembye baheze mu bitaro cyangwa se abandi bari mu mago yabo bameze nabi, ibangikanya rikabafatiraho. Mbese urokoka iki cyaha
ni wa wundi uhagaze kuri tawhid, wa wundi wamaze kumenya Imana nyabyo, akumva ko kubaho kwe, gukira kwe, kubyara kwe, guhinga no kweza kwe nta wundi uzabimugezaho utari Nyagasani subhanahu wa ta'ala. Akumva ko uburwayi afite uko bungana aho bwamugeza nta wundi uzabumukura muretse Allah subhanahu wa ta'ala. Akumva ko akaga afite koko wenda afite ibibazo mu kazi ke, niba hari ibibazo by'ingorane ahura nazo zitewe na bagenzi be, niba ari akazi katagenda neza, niba ari ibyashara byapfuye, akumva ko ibyo ngibyo atazabikurwamo n'ibitazagenda akamanika mu biro cyangwa se akamanika munsi y'ameza cyangwa se hejuru y'inkomanizo z'imiryango. Ibyo byose nibyo bintu bituma bene Adamu bisanga baguye mwibangikanya no gukabya rimwe na rimwe, ugasanga bakabije ku bantu, bakumva ngo umuntu runaka intumwa y'Imana ni intumwa y'Imana, Imana yatonesheje, nkaho basenze Imana yamutonesheje, bagasenga uwo Imana yatonesheje. Wasenze utonesha Allah subhanahu wa ta'ala, urasenga umutoni cyangwa wakagombye gusenga utonesha? Uwamugize umutoni ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nayo mpamvu kizira kikaziririzwa kuba wasenga uwo ari wese, niyo yaba ari intumwa, yaba intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ntabwo wayisenga, nta nubwo wayisaba, nta nubwo wayambaza. Ni nkuko utasaba Yesu ibn Maryam, ntabwo wamusaba, nta nubwo wamwambaza, nta nubwo ku cyari cyo cyose, nta nubwo wamwiringira ngo gukure mu bibazo. Ni nkuko utasaba Musa, ni nkuko utasenga Ibrahim, ni nkuko utasenga Nuh. Intumwa zose ni kimwe, n'ibiremwa by'Imana byose ni bimwe, n'abamarayika ni nkuko nanone utari hariho n'abandi barenga imbi bakavuga ati ni ibintumwa zari abantu batuye ku isi babayeho kimwe n'abandi, reka turenge imbi twe tujye tugisabira abamarayika. Abamarayika ni abantu, ibiremwa by'Imana bya bugufi, ibiremwa by'Imana bidakora icyaha. Ufate nka marayika Gabriel, uvuge uti ngiye ibibazo byanjye nzajya mbitura Jibril, ugiye n'amazi, cyangwa se Mikail, cyangwa se Israfil. Hariho n'abandi kubera guhuma imitima, noneho n'ibyo bibazo bye ntabone ko byakemurwa nabo ngabo nabo badafite icyo bashoboye, badafite icyo bamumarira, kuko nabo ngabo ntacyo bimariye. Baba abo bamarayika zaba ari intumwa z'Imana ntacyo bashoboye, nta n'icyo bimariye. Icyo bashoboye nicyo bashobojwe n'Imana, icyo bamaze nicyo Imana yabahaye kumara, nta kindi. Hari abarenga rero bagahitamo no gukora n'amashayitani, kubera ko shayitani ari umwanzi wacu n'ikivuma Imana yayivumye, kandi akazi kayo ari ukoshya, ikoshya ikakwereka ko ibintu urimo ntacyo bigutwaye. Nkuko Adamu Ibilisi yamubwiye ati wariye kuri iki giti ko nta kibazo, ko yaba impamvu yo kumererwa neza wowe. N'abandi nuko ibagendera, kamubwira ati wowe ukoze gutya ibintu byacamo, kandi n'ibyo byagusaba gusaba ibitambo. Ngo hari abandi batanga ibitambo by'abana babo, abandi bagatamba ibitambo by'abagore babo, ngo kugira ngo aho wagera utari kumwe n'umugore wawe ku igeno ry'Imana ni hehe umaze kumurangiza? Aho wagera umaze gutaba imfura yawe ikaba umuntu uri aho ngaho w'ikizungu ni hehe? Ngo kubera ko ari amashitani n'amajini byabigusaba. Ibi ngibi nabyo nakagakome. Iyo niyo shirk, iyi niyo shirk, kugereranya Imana n'ikitari Imana mu bigomba Imana by'amasengesho, ukabangikanya Imana mu masengesho. Iyi shirk rero irimo ibice bibiri mu by'ukuri. Hari shirk nini, ni nayo kaga gakome ikura umuntu mu Islam, igahanagura n'ibikorwa byabo. Wagira ibyago wapfa utanicujije ukabiteka mu muriro wa Jahannam. Iyi shirk nini niyo ya mirongo ya Qur'an igaragaza ko umuntu uzapfa bangikanya Nyagasani subhanahu wa ta'ala, uyu nguyu rwose nta uzamutabara n'ijuru kuri we ari haramu. Iyi shirki nini nayo ubwayo igaragara mu mashusho agiye atandukanye. Ishusho ya mbere ni shirki igaragara mu buryo bw'amasengesho. Nk'amasengesho tuba tuvuga ni nko kubama asujud, cyangwa se kunama aruko, cyangwa se kwiringira, cyangwa se gusaba. N'amasengesho aho ava akagera, yaba ari amasengesho akorwa n'umutima, nko kwiringira, nko kwizera, nko gutinya, nko kwambaza. Amasengesho yose akorwa n'umutima, n'amasengesho akorwa n'ururimi, n'amasengesho akorwa n'umubiri. Amasengesho ukavuga
aho kugira ngo ugaragire nyagasani subhanahu wa ta'ala ukatura mu kanwa kawe uvuga ko hari ibindi urimo guhamagara bitari nyagasani, bishobora kuba ari abantu, bishobora kuba ari amashitani, bishobora kuba ibi bintu biba ari ibangikanya ryo mu rwego rwo hejuru, mu rwego rw'amasengesho. Ni nko gukora amasengesho yandi uyakorera shetani cyangwa se ikindi kitari Imana. Yaba ari amasengesho y'ibikorwa ukayakora utayakorera Imana. Ibi ngibi nicyo gice cya mbere cyangwa se ishusho ya mbere igaragaramo shirk mu rwego rw'amasengesho. Usenga ibindi bitari Imana subhanahu wa ta'ala, byaba ari ibishushanyo bibajwe, byaba ari byo tubona bitari n'abantu, nkuko abantu basenga bakanubamira izuba n'ukwezi. Imana muri Qur'an avuga iti la tasjudu lishamsi wala lilqamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Muramenye ntimuzubamire izuba ndetse kandi muramenye ntimuzubamire ukwezi, ahubwo mujye mwubamira nyagasani wabaremye akarema n'ibyo biremwa, ibyo ngibyo izuba n'ukwezi. Niba kuko ari we mugaragira, niba musenga Allah, mwubamire Allah, mwunamire Allah, musabe Allah, nta kindi mugomba gusaba kitari Allah. Mu yindi aya nanone Allah subhanahu wa ta'ala avuga icyarangaga babayeho mbere mu kuganduka mu bagandukiye Imana. Imana ikavuga iti innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Baradusabaga kandi bakihutira gukora ibyiza, bakanadusaba biringiye ko tuzakira ubusabe bwabo, ariko nanone banatinya ibihano byacu, bazi ko ibikorwa byabo bitakwakira. Kandi bari abantu bibombaritse bicishije bugufi kuri Allah subhanahu wa ta'ala. Nukuvuga iticisha bugufi kuri Allah, ibyo waba urimo gukora byose ufite ibindi bicisha bugufi yabyo, icyo gihe wamaze kugwa mu cyaha gikomeye cyibangikanya mu masengesho. Ishusho ya kabiri yibangikanya, mwibangikanya rikuru, ni ukubangikanya Imana mu gusaba. Ugasaba nkaho wasabye Imana ku kibazo cyawe icyo ari cyo cyose ufite, ugasaba ntukananirwe gusaba ku icyo ari cyo cyose. Nta wundi usubiza abantu uretse Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala niwe usubiza icyo ari cyo cyose. Abasanyanyendo nabo bakurikiye nyuma yawe barakuba ati twasabaga Imana mpaka ngira ngo n'imigozi y'indara z'umwe muri twe zacikaga, nta wundi yazisaba uretse Allah. Ntacyo ugomba gusaba rero, saba Imana. Icyo usaba icyo ari cyo cyose saba Imana. Imana iratanga urugero kuri iki, ivuga iti wa idha rakibu fil fulki fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Imana ivuga kubangikanya Imana bo hambere, iyo wamaraga kuba bari mu mato yabo bari mu nzuzi, wasangaga nta wundi basaba uretse Allah subhanahu wa ta'ala. Bamusaba kugira ngo bakikanye urwo ruzi, baruvemo amahoro, bagere ku butaka nta cyaho cyahuganye. Fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din walamma najahum ila al-barr. Ariko nyagasani subhanahu wa ta'ala falamma najahum ila al-barr idha hum yushrikun. Babona bagize amahirwe yo kugera ku butaka bagatangira none kubera ko barateka ntacyo bagifitiye ubwoba, amazi bayavuyemo, bagatangira bakabagikanya Allah subhanahu wa ta'ala mu rwego rwo gusaba ibindi bitari Allah. Ishusho ya gatatu ibonekamo ibangikanya rinini ni ibangikanya mu rukundo. Ugomba gukundwa kubemera Imana ni Allah subhanahu wa ta'ala, urukundo rw'ikirenga ruruta byose wakunda byose utekereza. Ugakunda Imana kurusha ibindi byose utekereza. Iyo rero hari ikindi ukunda mu kimbo cy'Imana, n'urukundo rwawe kuri icyo ngicyo ukarureshesha n'urukundo ukunda Imana, cyangwa se ukagikunda kurusha uko ukunda Imana, icyo gihe uguye mwibangikanya. Imana muri Qur'an iravuga iti wa minan nasi man yattakhidh min duni Allahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. No mu bantu hari abandi bashyiraho ibindi bintu bakunda mu kimbo cy'Imana nkuko bakunda Imana. Nta ugomba gukunda nk'Imana, nta n'icyo wagereranya n'Imana mu rukundo rukugomba wowe. Kunda Imana kurusha ibindi byose, ntacyo ugomba gukunda kurusha Imana. Imana ni iri hejuru ya byose.
ariko Imana igashimangira iti abemera Imana bo urukundo rwabo rurakomeye ku Mana subhanahu wa ta'ala. Ikindi gice cyangwa se ishusho yindi igaragaramo ibangikanya rinini rigiri ni ibangikanya rigaragara mu mugambi. Igihe iyo urimo gukora ikintu umugambi wawe utawereje Imana, hari ikindi ushaka kitari Imana, icyo gihe ubuguye mu ibangikanya mu rwego rw'uwo mugambi ufite. Imana muri Qur'an iravuga iti man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilu ma kanu ya'malun. Imana muri aya iravuga iti uzabashaka ubuzima bw'isi n'imitako yabo, abangaba Allah subhanahu wa ta'ala zabaha ibyo bashaka. Nukuvuga nta kindi umuntu kimushishikaje uretse ubuzima bw'isi n'imitako yabo. Imana izabiguha kandi nta na kimwe Imana itazagwa mu byo urimo gushaka. Ariko ubwo niba ushaka ikitari Imana, nawe igihe ntikizagera ngo ujye gushaka Imana ko Imana utigeze uyishaka. Imana niyo mpamvu yashimangira hano muri izi aya zanyu ivuga iti abo ngabo nibo batazagira icyo bibonera ku munsi wa nyuma uretse umuriro gusa, kubera ko ntabwo bashakaga Imana mu migambi yabo no mu bikorwa byabo, bashakaga ubuzima bw'isi, bashishikajwe no kugera aho bumva bashaka kugera, nta kindi Imana akayibagirwa. Abo ngabo n'umuriro bazahura nabo, kandi ibikorwa byabo bakoraga bikazahanagurika kandi bikanapfa ubusa, n'ibyo bakoraga byose bikaba nta gaciro bifite imbere y'Uwiteka subhanahu wa ta'ala. Ni ukuvuga ko umuntu ugomba kuba ufite umugambi mwiza mu byo urimo gukora. Ntubikore kubera gushaka iyo si nyine n'imitako yayo, ubikore kugira ngo bigufashe, ariko igikomeye cyane ushaka inkunga unashaka Imana subhanahu wa ta'ala. Hanyuma indi shusho ibonekamo ibangikanya rinini ni ishusho yo kubangikanya mu rwego rwo kubaha. Ukubaha ni mu rwego, ntabwo mvuga ngo kubaha bifatwa nka shirki cyangwa se bifatwa nk'icyaha, ko kubaha nanone biri mu mico myiza abantu dutozwa. Kubaha ndimo kuvuga hano ni kwa kundi kubaha umuntu bikagera naho kubwira ngo iki kireke kirazira, n'iki gikore ndakiziruye. Icyo gihe umuntu umufashe nk'Imana. Imana niyo yihariye kuziririza no kuzirura. Iyo umuntu yera kuziririza akanakuzirurira, ubwo wamugize Imana nawe, icyo gihe ubuguye mu ibangikanya ryo kubaha rirenze. Niyo mpamvu Allah subhanahu wa ta'ala muri Qur'an agira ati ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah, bafashe abasenga babo n'abamenyi babo babagira Imana mu kimbo cy'Imana. Abasanyanyendo babajije intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam iti babagize Imana se gute ya Rasulullah? Babagize Imana bate? Intumwa y'Imana aravuga iti ntabwo babaziruriye se bakabyemera, ntabwo baziririje se bakabyemera, nta nubwo ahubwo bagize n'ikibazo ari bajya gupfukama imbere basaba n'intuza no kubabarirwa ibyaha. Ati icyo ngicyo rero nicyo kikwereka ko baguye mu ibangikanya, kubera ko iyo ugeze aho ubaha umuntu ukaziririza ibyo Imana yaziruye, ukazirura ibyo Imana yaziririje, wamaze kugwa wamugize Imana yawe. Hanyuma noneho hakaza irindi bangikanya rishingiye ku irari ry'umutima. Imana iragaya cyane babandi bafata irari ry'imitima yabo akaba ariyo bagira Imana yabo, uko Imana ivuga iti afarayita man ittakhadha ilahahu hawa. Ese wabonye wa wundi ugira Imana ye ko ari irari ry'umutima we? Iryo rari ry'umutima wawe wabona aho uri buribone ku kiguzi cyari cyo cyose ukagikora, niyo byakuviramo kubangikanya Allah subhanahu wa ta'ala. Warigeraho ukumva ko wageze ku gikomeye, kandi ntabwo wakwitwa ko wageze ku gikomeye utaragera kwa Nyagasani subhanahu wa ta'ala. Akana akaga gakomeye. Ibi byose ni amashusho rero agenda agaragaza anagaragaramo uburyo abantu bagenda babangikanya, haba ari mu gusaba, haba ari mu gukurikira, haba ari mu kubaha, haba ari mu rukundo, haba mu bintu bigiye bitandukanye. N'ingero ni nyinshi, tuzakomeza kurambura ingero zigiye zitandukanye ku bintu bigaragaramo ibangikanya. Igice cya kabiri cy'ibangikanya rero n'ibangikanya ritoya.
ibangikanya ritoya rigira ntabwo arigereranya n'irinini, nubwo ugize ibyago akarigwamo. Ni ibyago niko umuntu yabyita nubwo bari we urihisemo. Uyu nguyu hari ikigabanyuka ku myizerere no ku idini ye. Ntabwo idini yawe ishobora kuba yuzuye neza, nta nubwo imyizerere yawe ishobora kuba itunganye muri wowe urangwa no kugwa mwibangikanya ritoya. Kandi nubwo ritagukura mu Busilamu, ntirihanagura ibikorwa byawe, kandi ntizabe impamvu yo guhora mu muriro iteka, ahubwo ukazaba nk'abandi bose bakoze ibyaha karundura nyamukuru bitari shiriki nini, ukaba munsi y'ubushake bw'Imana. Imana yashaka ikakubarira cyangwa se ikaguhana kubw'ubutabera bwayo, ariko mu by'ukuri shiriki ntoya nayo ni icyaha gikomeye kurusha ibindi byaha. Abantu babona ko ari biri mu byaha bikomeye bitari shiriki, cyane cyane iyi shiriki ntoya. Iyi shiriki ntoya rero ifite ingero, igaragarira cyane cyane nko mu gukorera ijisho. Gukorera ijisho, umuntu agakora igikorwa niba ari ugutanga, akajya ari imbere y'abantu akigayura ibyo atanga byose akabitanga kugira ngo abantu bamuvuge imyato cyangwa se bamushime. Haro nabikora wenda niyo yaba ari mu masengesho, akajya hari agataka isengesho rye, abantu bakabona ko arimo gusari, harimo kutunganya, kumba atari kugira ngo Nyagasani amwishimire, ari kugira ngo abantu bamubone. Iki gihe wamaze kugwa mu kaga gakomeye, kuko ibyo urimo gukora ntabwo ubikora kubera Imana, urimo urakorera ijisho. Gukorera ijisho rero ni shiriki ntoya, ni nko kurahira ku kindi kitari Allah subhanahu wa ta'ala. Ntumwa y'Imana yabujije abantu kurahira ku kindi kitari Allah. Uzajya urahira ku kindi kitari Allah azaba abangikanyije cyangwa se azaba abaye umuhaka. Ugomba kurahira ku Mana subhanahu wa ta'ala, biba bihagije. Nta mpamvu yo kurahira kuri basogokuru bawe, nta mpamvu yo kurahira ku bana bawe, nta mpamvu yo kurahira kuri iki na kiriya, ku matungo utunze. Apa, kirazira mu Wisilamu, kikaziririzwa umuntu kurahira ku kindi kitari Imana. Iryo nibangikanya ritoya. Hariho n'uburyo abantu usanga mu rwego rwo kwishimira ibyiza biba biri ku muntu, ukumva wenda waramufashije kubera ko ari Imana yakugize impamvu kugira ngo umufashe, ukumva arakubwira ati ibyo Imana yashatse nawe ugashaka. Iryo nibangikanya ritoya. Ntabwo Imana ishaka ngo n'umuntu ashake, ntibijya bibaho. Ibyo Imana ishatse nibyo biba. Wowe ubushake bwawe buri munsi y'ubushake bw'Imana. Iyo Imana yashatse, icyo ushaka gukora niho gishoboka, naho ubundi ntabwo bishoboka. Iyo ubwiye rero umuntu ngo iyo bitaba ubushake bw'Imana nawe, icyo gihe ubuguye mu cyaha gikomeye cyo kubangikanya Imana n'uwo muntu wundi urimo kuvuga ngo niwe wabishatse. Yabishatse ati, ese uramuringanyisha n'Imana? Icyiza, niba ubona hari icyiza yaba yaragukoreye kubera Imana, wenda wavuga uti iyo bitaba ibyo Imana yashatse, hanyuma nawe ukagira uruhare ugashaka kugira ngo bigende bityo, hanyuma ubushake bw'abantu buza nyuma y'ubushake bw'Uwiteka subhanahu wa ta'ala. Ni nko kuvuga ngo iyo bitaba Imana, nk'umuntu akaba yari mu kaga ahantu, cyangwa se nta kaga k'uburwayi, nta kaga ko kubohwa, nta kaga ko k'ibibazo runaka bigiye bitandukanye mu buzima, mwazahura noneho atekanye akavuga ngo iyo bitaba Imana nawe, ni ukuvuga ko se uwo muntu nanone umugeranyije n'Imana, umuringanyishije n'Imana mu kukurokora. Ntabwo ibintu bibaho. Uwo muntu aba yaragufashije kubera ko ari Imana iba yegereye kwagufasha. Niyo mpamvu Imana yonyine ugomba kuvuga uti laula Allah wahdahu. Iyo bitaba Imana yonyine, kiriya cyago, kariya kaga ntabwo nari kukavamo. Cyangwa se wakumva nawe ushaka kugiraho umushyira, uwo nguwo ubona ko hari icyo yagukoreye ko Imana ibishaka, ukavuga uti laula Allah thumma. Iyo bitaba Allah, hanyuma wowe aka kaga nari mfite ntabwo nari kukavamo, ntabwo kari kurangira. Iyo ni indi shusho nanone igaragaramo ibangikanya Imana. Allah subhanahu wa ta'ala muri Qur'an wagira ati, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wizeye ngiye ko azahura na Nyagasani we, azajya akora ibikorwa bitunganye, nubwo ibikorwa yereje Imana kandi biri ku murongo n'imigenzo y'intumwa y'Imana, kandi ntazabangikanye na Nyagasani we icyo ari cyo cyose.
byaba ari mu mvugo nk'izi ngizi twamaze kugaragaza hano. Ibyo Imana yashatse nawe ugashaka, iyo bitaye Imana nawe kurahira ku kindi kitari Imana n'ibindi bisa nk'ibi ngibi. Niyo byaba ari imvugo, ntuzatinyuke ko wabangikanya Imana mu bikorwa, ko wabangikanya Imana mu mvugo, ko wabangikanya Imana mu myizerere. Ni icyaha gikomeye cyane. Iyi niyo shirki rero, nabyo bice igabanyijemo. Igice kinini kiboneka muri ziriya shusho twahereyeho, n'igice gitoya kiboneka muri izi shusho. هذا وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.